Henshi ku isi n'u Rwanda rurimo ibyumweru bibiri bya nyuma by'umwaka bifatwa nk'igihe cy'ibyishimo kurusha indi minsi isanzwe. Impamvu nta yindi ni ukubera iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani. Abantu hirya no hino ku isi bizihiza iyi minsi mikuru mu buryo butandukanye, ariko ikintu cyo kwishima no gusabana usanga ari cyo benshi bahuriyeho. Iyo winjiye mu mujyi wa Kigali muri iki gihe, uhabona imyiteguro n'ibimenyetso bidasanzwe by'iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani. Ku mihanda cyane cyane kuri za rompwe haba hari imitako y'ubwoko butandukanye. Abandi baba bateye ibirugu aho bakorera n'ahandi hantu hatandukanye hahurira abantu benshi. Indirimbo z'iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani usanga arizo zirimo gucurangwa ahantu henshi ugeze. Umunsi mukuru wa Noheli ufatwa n'abantu benshi nk'umwanya wo kwishima no gusabana hagati y'imiryango, kujya gusenga, gutaka mu rugo, gufata no gusangira amafunguro y'ubwoko butandukanye no kwambara neza. Mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunani biba bishyushye hirya no hino mu mujyi wa Kigali. Iminsi ibiri ibanziriza umunsi mukuru wa Noheli irangwa no guhaha ibintu birimo imyambaro, indabo, imitako, amafunguro n'impano zitandukanye. Ibi bituma haba urujya n'uruza rw'abantu benshi cyane cyane mu mujyi rwagati. Ku muntu uba udaherutse mu mujyi asanganirwa n'ibicuruzwa bitandukanye, indirimbo zibutsa abantu ko iminsi mikuru yegereje n'igabanuka ry'ibiciro kuri bimwe mu bicuruzwa. Abacuruzi baba bashyizeho uburyo bwihariye bwo kwakira abaguzi, abandi baba bagabanyije ibiciro. Abacuruzi indabo, ibintu by'imitako, imyenda, inkweto n'ibikoresho byo mu rugo barabyinira ku rukoma bitewe n'uko abaguzi biyongereye kandi bakaba barimo kugura ku bwinshi. Iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani irangwa no kwifata neza, haba mu mafunguro n'ibyo kunywa. Hirya no hino mu masoko yo mu mujyi wa Kigali hari urujya n'uruza rw'abantu barimo guhaha iby'iminsi mikuru. Muri iyi minsi mikuru, inyama abenshi bakunze kwita kaboga nizo ziherekeza amafunguro menshi. Ibi bituma abacuruzi b'inyama n'amabagiro bongera umubare w'amatungo ku isoko, cyane cyane ihene, inka, amafi, inkoko n'ibindi bitandukanye. Aha ni mu isoko ry'inyama benshi bazi nko kwa Didi mu karere ka Kicukiro. Ni hamwe mu hantu haba hari urujya n'uruza rw'abantu benshi baje guhaha kaboga. Hari ahagurishirizwa ihene, inyama z'inka ndetse hakaba n'ahandi bazokereza. Ku muntu utabasha kubona uko ateka kaboga ke ashobora guhita agafatiraho kuko hari ibyokezo hafi aho. Mu gihe bagenzi babo bacuruza ibindi bintu bavuga ko icyashara cyiyongereye ku bacuruzi b'inyama siko bimeze. Ngo abaguzi babaye bake muri uyu mwaka ugereranyije n'indi myaka yahise. Iminsi mikuru rero uyu munsi byaducanze nago ari ibisanzwe nk'uko iminsi mikuru yindi yari imeze. Urebye abakiriya babuze pari raporo y'iminsi mikuru yindi twajyaga tugira abakiriya benshi cyane, ariko uyu munsi babuze. Ibiciro ni ibisanzwe mu by'ukuri ntacyo twazamuyeho. Urebye n'iminsi y'ubukene ugereranyije n'ibihe byashize. Ibi bihe twagize ntago ari byiza, ntago abakiriya baje nk'uko byari basanzwe bazi, babaye bake cyane bishoboka biri hasi bigaragara. Mu bihe byashize twagiraga abakiriya benshi ku buryo
wagezaga iki gihe buri muntu amaze gucuruza nk'inka zigeze nko kuresha atenye ariko ubu wacuruje nyinshi nk'inkebyiri cyangwa inkebyiri n'uruhande gutyo byasubiye hasi cyane amafaranga yabaye make abakiriye baraboneka bisanzwe ariko ntago babonetse cyane nko mu minsi mikuru ndabona atari benshi cyane bararinganiye ibyaba bacuruzi bavuga barabihuriraho n'abaguzi bamwe bahisemo kujya guhaha imboga zisanzwe bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi buke muri iyi minsi iki gihe cy'iminsi mikuru kirangwa n'urujya n'uruza rw'abantu benshi cyane cyane ahategerwa amamodoka y'abagenzi hari abantu benshi bahitamo kwerekeza mu cyaro abandi bakava mu cyaro berekeza mu mujyi kugira ngo bifatanye n'abavandimwe mu kwizihiza iminsi mikuru muri gare ya Nyabugogo haba hari abagenzi benshi bamwe bateze imodoka zibajyana mu ntara abandi zibazana mu mujyi none se badufunze ntago baduha umwanya ngo baduha amatike ntibaduhakanira ku kibazo cy'imodoka zabuze muri iyi minsi mikuru abagenzi berekeza mu ntara baba ari benshi cyane ku buryo biba byarenze ubushobozi bw'imodoka zihari ku bagenzi batinda kugura amatike bakaza ku munota wa nyuma bibasaba gutegereza amasaha atari make no gutonda imirongo miremire hari n'abandi bahitamo kwambuka imipaka bakajya kurira iminsi mikuru hanze y'u Rwanda muri iyi minsi mikuru biba bigoye kubona itike yako kanya kuri aya mabisi ajya hanze y'u Rwanda cyane cyane mu bihugu by'abaturanyi Iyi minsi mikuru irangiye abaturage bakunze kumvikana bavuga ko ubukene bubamereye nabi bitewe n'uko bakoresheje amafaranga menshi kwishimira iminsi mikuru ni byiza kandi no gusabana n'umuryango ntibigira uko bisa iyo bikozwe hakurikijwe ubushobozi bwa buri muntu ntihabeho kwigerezaho birushaho kuba byiza si byiza ko mu minsi mike wasesagura amafaranga waruhiye igihe kirekire tubifurije noheri nziza n'umwaka mushya muhire wa 2016 azaniye inkuru nziza iruta zose